Ini boxing isanzwe turi kwa gatanu tuba tugomba kuganira kuri gahunda zigiye zitandukanye ariko twagera kwa gatanu tukaba dufata ingingo imwe runaka tukayiganiraho kugira ngo tugende twungurana ubwenge cyangwa se twungurana ibitekerezo kuri siporo y'u Rwanda. Uyu munsi rero tugiye kuganira kuki tugiye kureba turi mu gihe cya transferi amakipe ari kugura abakinnyi hirya no hino arabari kugura bo mu Rwanda arabari kugura bo hanze hari n'amakipe wenda ataragaragara ku isoko cyane ingero nyinshi zirahari ariko tukibaza kuki ubushobozi akenshi turibanda cyane umupira w'amaguru kuki usanga ubushobozi bw'amakipe mu Rwanda buri gihe barira ibirarane imishahara yanze kuza karere kanze gutanga naya ariko mu gihe cy'Amerika tugasanga amakipe ari kujya kwikopesha hanze y'u Rwanda ugasanga nk'ikipe ntiyigeze yishyura abakinnyi yari ifite abahari kongera amasezerano ryabaye induru ariko ugasanga ikipe igiye gushaka umukinnyi wa miliyoni eshatu i Burundi igiye kumushaka muri Congo igiye kumushaka hehe ukibaza ni iki wenda gituma bahungira cyane kujya gushaka abakinnyi hanze bari ku giciro n'ubundi hari abanyarwanda bashobora kugifata bafite n'ubushobozi burenze ubw'abo ngabo bagiye kuzana tugiye kureba ingingo zimwe na zimwe zituma wenda amakipe agira iyo pressure ayo makipe agira iki kintu cyo kumva ko abanyarwanda badashoboye donc badafite ubushobozi bwo kuba bafata amafaranga cyangwa se ngo banaye babishye niba byanashoboka ariko babe bakinira ayo makipe mu buryo bugiye butandukanye. Uyu munsi rero tugiye kureba ikibitera aho biva turebe n'igituma wenda hakomeza kuza izo insida z'ibirarane bije twapanze yanze gukwirwa yanze kurangiza umwaka w'imikino donc turaza kugenda tubigarukaho cyane ndi kumwe na mugenzi wanjye Eric nk'ibisanzwe kugira ngo tugende tubiganiraho. Yes, mukona meze kubabwira rero ni boxing bisanzwe Eric muramubona maze mbabwira mutagira ngo banababeshye Eric makuru. Iminsi myinshi wa? Iminsi myinshi ni imvura ndabona yatangiye kugenda mu. Imvura yatangiye gutanga ibimenyetso. Tandukanye tw'igihugu. Ndizera ko abantu badukurikiye barimo baragenda benjoyinga bino bihe rusange. Turi mu bihe bya sama, turi mu bihe none ubu ngubu piscine ntizemewe. Ntabwo byemere ko abantu bajya mu mazi ngo bagabanye ubwo bushyuhe, ntabwo abantu mu rugo nyine ugafata dushe ukenjoyinga nyine ubwo. Ugafata ibasu ukayuzuza amazi ukicaramo. Yes, Eric, rero narimo mvuga nti nawe wenda wabyumvaga twarimo tuvuga amakipe arugura abakinnyi mu Rwanda ariko mbere yo kubagura tuzanzwe kuzi reality y'umupira w'amaguru y'u Rwanda niho turi kugaruka cyane kuko niho bakunda guteza ibibazo kuko sindumva muri basket cyangwa muri volleyball ikipe umukinnyi agiye kuri ikipe ngo yanyambuye ngo amafaranga twavuganye ngo ntibarayama ngo wenda hari ibyo twumvikanye batatanze ukibaza ko muri siporo y'u Rwanda muri football umupira w'amaguru aho havugwa ubushobozi buke bw'amafaranga ariko hagira igihe cyo kugura abakinnyi kuva ikipe ngo yahaye abakinnyi sheke ntabwo izamana amafaranga azava ntizi wenda kare niba ushobora kuvuga ati wenda turagabanya ukumva ikipe iravuze ngo tukadukeneye wenda umukinnyi w'umunyezamu cyangwa se wa rutahizamu ukumva bazanye nk'umukinnyi utarigeze wenda uvuga ngo ni wa mukinnyi ngo wakabirijwe ngo ni wa mukinnyi ngo uje gukora guhindura ibintu ngo ni wa mukinnyi ngo abantu bose bashaka ukumva izanye umukinnyi ngo tumukuyana ngo yatsinze ibitego n'ibi ni ahantu bigaragara wayiperereza ugasanga amafaranga bamwemereye n'ubushobozi ugasanga hari nk'abanyarwanda nk'icumi bashobora gukora nk'ibyo ari gukora harimo n'abarenza ku byo yakoraga kuki amakipe mu Rwanda cyangwa se abayobozi b'amakipe mu Rwanda bakunda gukora icyo kintu kandi ari ibintu n'ubundi bazi ko bizabyara ibibazo bazi ko ibyo bintu ni umusaruro bizatanga n'ubundi hari abanyarwanda bawutaha kuko ingero tuzi ifite hari abakinnyi bagiye baza no kuhamya bikaba induru ukibaza kuki donc iyo pressure iva he ni ikibazo nawe uribaza uraza kunyunganira ni ikintu gikomeye cyane rero turi buze kugera tutwinjira mu mizi ariko amakipe atandukanye biri mu itangira rya sezo habayeho pressure itandukanye bitewe n'umusaruro wenda zimwe ziba zaragize mu zarabonye mu mwaka uba warangiye warashize bikasaba nyine ko habaho kwiyubaka mu buryo butandukanye akenshi na kenshi amakipe yacu akunze kugira ikibazo ni n'indwara yo kumva ko abakinnyi bo hanze bavuye hanze ari ibikuraho batakumva ko umukinnyi wese uvuye hanze uvuye muri Mali ari igitangaza Ghana ari igitangaza kandi ndamaze no mu Rwanda icyumweru yigurisha ashakisha ikipe yarayibuze kuba rero bafata abakinnyi bo hanze sindi bugendere kuri wa mugani bavuga ngo nta muhanuzi wawe ariko ndaza kuvuga nti wenda ni uburyo wenda haba harimo n'uburyo n'umuntu washakiye isoko uwo mukinnyi nicyo kintu wenda ndibubanze kwibanda kuko abakinnyi bo mu Rwanda usanga barahari
ariko umuntu bashakira isoko nta muntu harusanga umukinyi ariwe wigurisha cyangwa sanga wenda n'umuntu wenda umuzi umutoza wa murangiye n'umuntu wenda runaka umuzi umunyamakuru cyangwa undi akaba atungira agatuki ati cyangwa umuntu ushinzwe umuvugizi w'ikipe akavuga ati no mukinyi mumuzane usanga nyine dufite ikibazo cy'abantu bagiye mbona ikintu amaze kubona reality y'ubuzima Saddam ntabwo uzigera uba expose ahantu cyangwa ugaragara ahantu udafite umuntu ukuvuga cyangwa udafite ubusunika cyangwa umuntu ukugaragaza ndakubwiza ukuri ko abakinnyi b'abanyarwanda barahari bafite impano ariko usanga buri wese yicariye mu rugo iwe ntegereje telefone ntegereje umuntu w'umutoza azamuhamagara we ntafite umuntu ujya kumudiringira amasoko nta marketing nyine afite nta muntu umukora marketing muri rusange ubushobozi bw'amakipe ni ikintu gikemangwa cyane uturere dufasha amakipe atandukanye turimo turagabanya bije amakipe atandukanye ndabasanga nyine yizeye bije y'uturere ni nayo mpamvu usanga na zino sheke barazisinya bakabwira umukinnyi ati tuguhaye miliyoni 10 ariko witonze akarere kazaduha miliyoni 20 ngo uzajya gukuraho izo zawe nyuma yo kwamura cyangwa nyuma yo kwakina ugasanga nyine icyo kibazo usanga amakipe aba afite iyo pressure akavuga ati reka tugurire umukinnyi ariko tumwizeze ibi ngibi bitazaboneka wenda batanizeye ko wenda bazanabibona kandi nk'ejo bundi wenda numvishe akarere ka Huye kagabanyije bije kaga ikipe ya Mukura ubuyobozi wa Mukura baracyategereje amafaranga babonaga ubundi barize yuko barimo batanga ku sheke bavuga bati aya mafaranga nazo muzajya kuyakura kandi amafaranga yaragabanyutse ni cyo usanga abayobozi bahura nacyo ugasanga ntibarimo barizera neza ibyo bazabona barimo barasinya ibintu bizi batekereza mu bitekerezo batazi ko bizanabaho wenda niyo mpamvu usanga nyine abo bakinnyi bavuye hanze barimo barababwira bati wenda muze dusinye batekereza ugasanga iguze umukinnyi w'i Burundi iramuzanye ikamukubitiza ku sheke ikategereza amafaranga wenda y'akarere ka Rubavu nyine ni ibyo kibazo mubona kiri mu makipe wenda abayobozi bahura nacyo batarabasha guhuza kumenya nyine bije bamenye kuyikoresha uko bayihabwa niko njye mbitekereza hanyuma hari n'abavuga ko ngo burya ngo amakipe menshi abayobozi b'amakipe ngo bakunda bashaka kujya kugura abakinnyi hanze donc nawe twanze umukinnyi wo hanze ariko wa mukinnyi uzaza gukora ikinyuranyo kuko nk'umuntu wenda waguze Sarupongo araza agapuruva ibintu tukabibona agatsinda ibitego umuntu waguze Rwengo Jire yarabikoze twarabonye umuntu waguze sinye yabanje gukora test umuntu waguze Chabalala twarabibonye yatanze umusaruro ariko uragiuzanya umukinnyi ibinakina abanyarwanda nk'ijana babikina hari abanyarwanda n'ubundi basanzwe babikina ibyo bintu bamurengeje ubwo bushobozi ukamuzana kugira ngo muvanye hanze none abantu bakavuga ngo cyane nk'amakipe y'abafana za Rayon za Mukura za doko zino kipe zitari z'ibigo ndazibona z'ibigo barukunda ngo umuyobozi avuga ati ninza n'umukinnyi wo hanze ndarya amakanta akavuga ati ninza no mu Rwanda barumva ari ibintu byoroshye doko bakabikora nka trigger kuvuga ngo twamanuye kontineri twagiye hanze noneho kugira ngo fakture wenda ibyo twakoreje ni iki ibyimbe azaboneho pourcentage runaka icyo kintu nacyo kiri mu bintu ngo bituma akenshi usanga bazana abakinnyi badashoboye bo hanze kuko nk'ubu umuntu agiye akagura nk'umukinnyi twese tuzi muri East Africa ntabwo wajurira hari nk'umukinnyi wabaye Mel Jouer hari i Burundi niwe witwa Bizimana nde ibari hari Imana nta muntu n'umwe urigeze uvuga ati wenda dukeneye umediateur tugiye kumuzana ariko baragenda bakuzanira umuntu watsinze ibitego bitanu birindwi kandi hari mu Rwanda dufite abakinnyi nk'abo ngabo nka 30 bagiye batsinze ibyo bitego noneho bakavuga bati hari igihe ngo usanga nk'umuyobozi avuga ngo ninza no mu Rwanda ngo barumva ari ibintu byoroshye donc abafana barumva ko ari ibintu byoroshye reka nza n'uwo hanze bazahurure baje kumureba ntabwo wenda turi bujye kure kuko bo hanze baturuka hanze y'igihugu cyacu bagiye baza bakora ibintu bitandukanye kuva no muri za 2006 kugeza za 2008 twagiye tubagira benshi cyane bagiye baca mu makipe nka Apr na Rayon Sports niyo mpamvu rero wa muco uracyaturimo ntituramenya ko dufite itara hano mu Rwanda abana b'abanyarwanda barimo baragaragaza barimo barahabwa icyizere umwanya bagatanga icyizere cy'uko bashobora kugira byinshi bakora ariko nabo ntibaragira umuntu uberekana cyangwa uvuga ko bose tubamenya muri Apr mu Apr rero kwiye dusamira hejuru ntawe turavuga tuvuge ngo Muhanga yamuzamuye izamuye yanika ariko ageze muri Rayon Sports urabona ko gutsinda ibitego ntagaragira ya matiriki ariko muri Apr bahita bamuremamo ya matiriki cyo kumenya izamuho riri agatsinda buri munsi akaba amwizeye igitego rero usanga ko niyo mpamvu usanga aba bakinnyi bavuye mu makipe ayo hasi Marine
Rayon itangiye kubasinyisha ariko mu minsi ishize nabonye arimo baravuga ngo Rayon Sports ikipe yo gusinyisha umuntu ngo abakinnyi b'abana ariko byibuze Marine iratanga umukinnyi ni bake cyane nibo bazavuga ati tugiye muri Marine kuzana umukinnyi Police ikavuga ngo igiye kujya muri Marine kuzana umukinnyi ntabwo kirinjira mu bantu ntabwo nka Police cyangwa APR cyangwa se Rayon Sports yigiye kuzana umukinnyi muri Marine biba ari igitangaza batavuga ati ntabwo bishoboka kandi uzajya kubona wumve ngo bari Yofield bavuye muri za leading kapiteni wa Liverpool wifashije gutwara igikombe yavuye mu ikipe niba ari Hadzi 100 nubwo sanga umukinnyi nkaba kumva n'abakinnyi bagiye bava mu makipe matoya doko mu Rwanda kubera ko tutaragira ikintu cyo kuvuga ngo nkuna kipe ushaka kuvuga ati ngiye ndiyangaje iyi sezon wenda turangije sezon ngiye gufata abakinnyi wenda babiri bavuye mu cyiciro cya kabiri sibyo dufite abakinnyi benshi mu cyiciro cya kabiri batsinze bafite ibiti kuko mu cyiciro cya kabiri tuba dufitemo aba top scorers tuba dufitemo abantu bafite ibitego 15 10 hari n'abageze 20 yose yarangiye ariko ugasanga nta ikipe yabikoraga ni APR kudakonizanye nka iraduku ari uwo bazanye tuga abugesera gihita imufatira hafi hari uwo witwaga iradukunda Fabrice witwagira dukunda Fabrice yamukuye nawe yamukuye muri Miro Plus icyo gihe nawe yari top scorer donc ugasanga amakipe yose yatinye nta kipe ishaka kujya mu cyiciro cya kabiri ngiza n'umukinnyi nta kipe ishaka kujya mu makipe wenda tuvuga yamanutse ngo ifatemo umukinnyi nta kipe ishobora kugenda abakinnyi baba bahari ari ukumva ugasanga amakipe abafana avuga ngo ninzana se ngo umunyarwanda ngo nta kintu ndi bubonemo ngo ninzana umunyarwanda se ngo ikipe ngo yamanutse ngo yamanuye ikipe ngo gusa ngo ntabwo umukinnyi umwe amanura ikipe reka ikipe imanurwa na sisiteme reka nkubwire rero ibi bintu byo kuba amakipe yacu umuntu ayiyobora ategerejemo izindi nyungu atari izo gushakira ibyishimo abafana nicyo kintu kigiye n'inyungu zibaye z'ikipe nta kibazo reka n'inyungu zibaye z'ikipe nta kibazo ariko ugasanga nyine ugasanga nta nyungu ikipe biboneyemo hari igihe usanga rero n'uburyo amafaranga y'amakipe akoreshwa nabwo butazwi ikipe ukumva ngo ifite bije ya miliyoni 90 ku mwaka ugasanga ari kwitema zitwa miliyoni 30 iyo kipe izatungwa na miliyoni 60 birumvikana niyo mpamvu rero za miliyoni 30 n'ibyanga bazakwambura bazaba baraguha miliyoni 6 ku myaka ibiri bagukubita ebyiri enye zisigaye muserere mujye mu manza bifata imyaka 3 umwe avuga ati ngenda bahebeye nkuko mazima kazi bitubwije ejo bundi avuga ati gere sport nasanze ibintu by'imanza ntabivamo ndabahebera yeye ugasanga nk'ayo mafaranga donc hari amakipe yiyemeje kwambura abakipe rwose bigize abambuzi mu kinyaraza gasungu nk'imanza ziri muri ferugafa ni umurundo nyine birumvikana n'abayobozi bindi baba bafite hano ikintu nyine ndimo ndareba kare nibajije ukuntu Rayon Sports yaguze Muhadjiri ikamwishyura ariya mafaranga miliyoni 16 mu mwaka umwe ikaba iri kuvuga iti byibuze tugomba kuyagaruza cyangwa tugomba kuzayabonera ngo kumwerekana neza kwerekana abakinnyi bakoze babikoze 2014 n'ejo bundi barabyongeye 2017 ngira ngo barabikoze perezida wa Rayon Sports amaze gutangaza yuko bafite umukino wa gicuti n'ikipe ya APR umukino si uzabubwa ni umukino ni mu buryo bwo kwerekana yuko ntabwo umukino ushoboka ni umukino wa gicuti ntabwo ushoboka ubu ngubu nyine muri pre-season bwine n'ibigera nyine arabiteganya ariko barabitega banamaze no kubiteganya rwose byararangiye kugira ngo Rayon Sports ngo yinjoyinge mu mana umushyeshe na APR cyabuvuyo ni match yo kuraho bukeba iyo bari igiye gukuraho bukeba ariko ni match yo kugira ngo nyine berekane wa muco cyangwa wa mubano mwiza wa APR watangiye kuza nyuma y'imyaka igeze mu 20 APR ibyo bintu ntabwo bibaho rero Rayon Sports ziba zikindira ariko ngo ntabwo ibyo bikushoboka ntabwo niyo gahunda Sadate amaze gutangaza ariko rero ukamenya ngo iyo match niba utari uteganya kuzabona ayo mafaranga nutayabona biratangira abafana bataje birakugeza muri cya kibazo ahita ajya muri crise cya crise ugasanga rero ahantu abayobozi b'amakipe mo barizera ahantu mpa amafaranga ntabwo yizewe donc fata abafatanyabikorwa ubasinyisha amasezerano uvuga uti ahangaha niho nzavana amafaranga kontra ziba zigushyigikiye fata amafaranga uhabwa n'akare cyangwa uhabwa n'umutirango ngo musinye aya masezerano uvuga uti aya mafaranga ndayizeye ariko si urifashe abantu urimo amadeni ugiye kugura umukinnyi wa miliyoni 15 mbese ubwo bantu kuba baramuguze ngewe narabivuze Rayon Sports ifite n'ibibazo irimo Rayon Sports ni ikipe ifite amafaranga pe iyo ifite kandi mu bantu bayo icyo kibazo ntigikemuka kandi batari hamwe nyine nabivuze ngo nibashyire hamwe nibashyiramo ibindi bizaza
nibunge umuntu wese yiboneye amashyamba acike ariko kuko biri kose bisa nkaho bigenda bikemuka ngiye nta makuru meruka yenda bamwe barahagaritswe bagenda baganira gakegake ariko bizagenda birangira inda resport akose ayo niyo makuru ngiye nari mfite umva ikibazo gitera gitera makipe kugira iyo pressure rero ni kwa kuri nyina umuyobozi aba yiziye amafaranga ntaboneka nta nyandiko zigaragaza ko ayo mafaranga azaboneka ukumva wenda muri nk'ikipe muri komite yanyu kubera ko harimo umucuruzi akavuga ati ngembe miliyoni 3 Eje gatabwa ati byahindutse ati ayo mafaranga ntaga yese ntaba yaberetse azayishyura mu gicuro bingahe cyagasanga umuntu wenda umuntu akaviza tuvuga ni ikipe runaka ari kaviza komite yange giye kurangiza manda bazige nk'amezi 5 agahita abwira abakinyi ati imashini mu itsina zaba miliyoni 3 akaba ziri bahaye atagetinga kuziyamamaza so dukwiye rero amakipe rero ari kintu agomba kubanza kumenya niba ufite amafaranga make hari abakinyi ba make beza yego Aso bakinyi bazabakura mu Rwanda barahari ko bazamenyeshwa nande abakinyi se aso ushaka abakinyi n'iki kibazo usanga n'abatoza mu Rwanda cyangwa amakipe adakurikirana ngamenye championat n'ukuntu zimeze zose ngamenye ngo mu cyiciro cya kabiri dukina abatu wenda muri komite mwicare ubwo gasogi ifite umuntu ugaragaza buri mukinyi wese gasogi match ya yose ibifite na video wajya kureberaho umukinyi umyitwarire wa gasogi eh cyane n'imyitozo yabo asurambwira ikipe nka Marine ko twibwo twumva ngo hazamutse umushinga rimwe na rimwe abantu bakanamushidikanyaho kandi ndafite ubwo buhanga ese ni iki kibigaragara abakinnyi ba Marine umuntu umuranga nta abakinnyi ba Marine bagaragara bahuye na Aperi na Rayo kubera ni ikipe ikina umukino mwiza niyo yatsindwa 10 ya ubusanga Kedi ni umusore cyangwa umwana uvumbutse vuba yaramenyekanye ariko ugasanga nuko ari Kigali cyo kuri bo match iyo match b'i Kigali baramuza ariko umuntu w'umuntu arashaka kuvuga se umuntu no wa n'amakipe yacu tuyashyireho ikibazo cyo kuvuga ko batagaragaza abakinnyi babo amakipe yose afite ikibazo cyo kutagaragaza abakinnyi APR ifite platform nziza Sport niyo kipe ifite platform gasogi yinjiyemo ariko polisi basanga ari abakinnyi bavamo abantu bakomeza bagashidikanya se umukinnyi uri kumwe na polisi kandi aranarinze wenda afite niyo mpano agasanga kubera ko polisi nawe hari uburyo media yayo yo kwerekana ba bakinnyi cyangwa ba iracyari hasi ugasanga twajya muri AS Kigali umuntu AS Kigali ukinamo usanga nyine AS Kigali uyimenya ari uko batsinze APR cyangwa bahanganyije na Rayon batsinze APR nyine ugasanga nyine AS Kigali ntabwo iragira ahantu hagaragarira impano zayo nyine ugasanga rero ni ibintu biba n'amakipe ntabwo agira gusohoka neza ugasanga aba bakinnyi bacu b'abanyarwanda ntabwo barimo baragaragara kandi bakagombye kugaragara kandi izo kipe nizo zikinisha abanyarwanda cyane mu Rwanda rero dukeneye ko baba batekinisi badufasha ibintu byo kuvuga ngo bazanye ngo umukinnyi wa miliyoni 3 uvuye i Burundi watsinze ibitego 5 mu Rwanda hari abantu benshi ugiye no kuri liste hari n'ababitsinze bitarandikwa ugasanga ba bakinnyi doko ntabwo uri kuhabwa agaciro utayatana zaza ntabwo zirahabwa agaciro n'iki kintu nazo mvuga ejo bundi ugasanga abantu bose bararimba ngo ye ngo umukinnyi ngo kanaka ngo afite tara ngo ukumva ngo muri ngo yungara arenze ngo twarakirenye muri academy ngo abantu bose baramuze n'abatoza bakabivuga ariko ugasanga abandi babivuga nibo bamwicaza ntaza muri 18 n'imyitozo muri DK bari ku ruhande ukibaza ibyo bintu by'uburyajya ni ibintu bimeze nk'uburyajya biba muri football yo mu Rwanda ukumva abantu bararimba umuntu ngo afite tara ngo ararenze uzandike nko kuri rubuga rwa WhatsApp wandika uti buteranduru wandika ngo buteranduru atavuga ati n'umukinnyi w'umuhanga n'iki ariko ugasanga ariko imyaka ikaba 10 n'ese kuva bavuye mu gikombe cy'isi imyaka niba 9 none se ubutera amaze gukina amacu zindi mu Mavubi usanga kenshi na kenshi abari kuri benshi abari benshi niba mpamagaye usanga amushyize mu ikipe ya kabiri none se ubwo izo mpano abo batekinisi bavuga kandi ikintu amaze kubona umukinnyi azamurwa no kuba afite umwanya nyine kumuha akisanzura agakora ya makosa yesi agakosorwa akazamurwa none se ubutera baravuga ngo bagafite impano ntabwo tubihakana ariko se abatekinisi bamufasha iki Burusanye ni cyose gikomeye. Butera yongeye gukina ariko adiraje nese kuva adiraje butera yigeze yongeye kuvunika. Nta mvune ya butera. Nta butera yagize imvune gusa bahamagaye niba ari amavubi. Sinzi ukuntu byagenze. Ariko ugasanga muri no wenda byibuze muri no champion ishize iyi ngiyi irangiye butera ubona ko yagerageje gukina. Yaragerageje gukina ama match akomeye bakamushyiramo match zakabirirwa gakina ariko mu myaka yabanje wumvaga ngo butera gafite taraniki twibase butera umupira zi kuki batamukinisha ukumva ukicaranga kumva ngo Brazil tangashaka ngo ni umwana ngo niwe ngo ni 10 ngo ubu ngo twagenderaho
ariko APR imaze kugura abanimero 10 ubukuru yake ni 10 butera yake ni 10 nuze kedini aje kuri 10 Jaber 10 zimaze kuba bane nani seti batanu Mese ugomo ikipe ifite abakinnyi ufite impano zimeze gucyo agura abantu maze batanu ku mwanya umwe dukomurushye dukomene ingasire wenda tujye mu gihugu cy'Ubwongereza nyine ngiye gukomeza nyine ngiye gufata reference urabona Jurgen Klopp araje bamuhaye imyaka 5 cyangwa 4 yo kubaka ikipe baramubwiye bati turashaka igikombe uwo mutoza afite amahirwe yo gukora amakosa mu mwaka umwe mu myaka 2 ariko akirinda kumanuka byibuze mu mwaka wa 3 cyangwa wa 4 agatwara igikombe cyangwa wa 5 kimwe mu byo mu Rwanda tuvura nabyo umutoza araza mu myaka 2 ukamusaba igikombe ehe imyaka 2 ukamusaba igikombe cyangwa umwaka umwe ukamusaba igikombe nane surambwira gute umutoza azagira iyo pressure yo gushakisha uburyo bwose agomba kubona igikombe nese abazanya mu bakinnyi ne bibikura nkota bahora badutera ubwongo bo hanze kandi mu Rwanda hasize abakinnyi mu gihe ndari kumubwira uri kumwe imyaka 3 ukamubwira seninga dutegura iki dufite aya mu myaka 3 ibone igikombe cya champion cyangwa se tugira umusaruro uri remarkable nurangiza aza kora amakosa ya mbere fata abakinnyi b'abanyarwanda bose bivugute mu byo bashaka byose yarinde birinde kumanuka umwaka wa kabiri azanemo abakinnyi bo hanze umwaka wa gatatu ndakubwiza ukuri azafata abakinnyi bose avuga ati iki ni igikombe nakibaye muha amafaranga kuri cyo ngicyo akenshi na kenshi ugasanga rero impamvu ikipe zikora amadega yo gusinyisha abakinnyi bafite bijiri hejuru nyine baba barwana no kuvuga bati pressure yo kuvuga ngo APR yaguze none izatwica reka dukore dushakishe imbaraga zose niyo twabasigara mu madeni azishyurwa n'abazazi nyuma yo kubyumuze twabonye igikombe cyangwa twabaye tutazi je hari ikintu njya nibaza njya ngo ndakurikira cyane umupira wa Tanzania ndareba nkabona ubukuntu bakora usanga hano makipe urumva nka za Yanga Simba Yanga Simba Azam KMC na za Namungo nizo kipe ushobora gusanga zirimo kibuza abanyamahanga benshi kubera ko bavuga ati igikombe turakigeraho ariko bo iyo ni amakipe babazi ngo twebwe dushaka kurwanira igikombe turashaka gusohoka kandi n'azasohoka ubu ngubu ariko uwajya mu makipe yandi yo hasi za Coastal Union za Motiba Sugar za Kagera Sugar n'abanyatanzania pire babandi kuko ni amakipe y'intara sabona ni ikipe ntara wenda tukavuga tubona ni Coastal Union yo mu ntara yatanga abanyitanga bose niho babari baca ugasanga hari umukinnyi bavanye wenda nkuko twamuvana ihuye akajya gukina nk'irusizi ariko ugasanga ya kipe ntishobora gutsindwa ibitego bibiri kubusa ntishobora gutsindwa ibitego bibiri kubusa na Simba ifite kontineri ntishobora guhura na Simba ngo inyagire nishobora guhura na Yanga ngo yanguve ngo yanyagiye umuntu ngo ari namwishe ntago ushobora kandi bakoresha iki babakinnyi babene igihugu none ugasanga za Simba iyo ishaka umukinnyi irajya muri za kipe zo hasi nubwo butwarebye bace ya Simba banganya na Coastal Union tukabonye nubwo banganya ubusa kubusa hari abakinnyi n'uyu wakurikira kuri social media z'abakora siporo muri Tanzania usanga uwo bita kapiteni wa Coastal Union Mwamunyeto ni umukinnyi amakipe yose ari kurwanya kandi ni umwenegihugu ni umwana wakuriye aho ngaho ni umukinnyi donc ahangana n'aba Simba ukabona ko nyine ni umukinnyi utanga icyizere none tukibaza ni buri kipe tuvuga urugero buri kipe y'akarere ufite miliyoni 90 cyangwa 100 tuvuga wenda akarere kashyize imyaka kongera 10 ukaguhaye 100 warangiza ugashaka guhangana ngo na APR ifite ikoresha bije itanazwe ahubwo irenze na izo miliyoni mwamutekereza miliyoni zirenze 200 nka 200 APR zirenga uzi ko na lokali ya APR ibihagaze lokali za APR zonyine ndavuga mu guhemba gusa utagiye kureba mu mapirime oya guhemba byo ni ikindi kinini n'urundi rwego lokali zonyine za APR lokali za APR ikora wenda tuvuga ikora wenda muri sezo zavamo amakipe abiri meza ni ikipe nyine utakipeneka ngo ngiye ngo APR ngo barabashinyise ngo tuzahangana urahangana nabo nuvuga ngo ikintu nshaka kuvuga ni buri kipe ifite amafaranga runaka yakoresha uvuga ngo icyo nyine ntabwo ngiye kurwanya ibikombe ariko amakipe yose arajya gutangira sezo umuyobozi agahita yicara ngo urabona ngo uyu mwaka ngo umutoza ngo twamuhaye ngo intego ngo kimwe mu bikombe bikinirwa mu Rwanda come on APR iratagetinga igikombe nawe ngo ashaka ngo kimwe mu bikinirwa mu Rwanda APR abishaka byose ntabwo APR itagetinga kimwe APR abishaka byose APR ubundi igikombe cya shampiyona ibigomba kukiba n'igikombe cy'intwari icy'amahoro n'icy'amahoro ibyo bikombe ubusa usanga amakipe yo mu Rwanda nyine acyafitiye ikibazo nyine usanga umuyobozi wenda afite iyo pressure umuyobozi wenda agiye kuri manda ashakisha kuhita akora ibikorwa bikomeye ariko ntekereza ko ngiye buriya ikintu bakagombye kwirinda
ni ukufata bije bafite bakabasha kuyikoresha neza bakayikoresha ubundi muri abantu basenga cyane abantu bakunda gusoma Bibiliya cyane hari ahantu handitse ngo mujye murambura amaguru ko mureshya niba ufite izo miliyoni zawe ijana ntitwibagirwe ushobora gukoresha amafaranga make ushobora gukoresha amafaranga make ariko sezo yarangira ukabona umusaruro wabyo uti gute ushobora gufata amafaranga make ukavuga ati ndi Musanze cyangwa se ndi Mukura cyangwa ni iki nka Mukuru urugero niyo iri muri iyo nzira kuko ikoresha amafaranga nubwo yambura abantu uvuga ngo iba yipasha muri muri kabaha menshi ni iki ari kuri ikipe ukavuga nese ubunamungo si ya kane yahita imana ntitorozwa n'umunyarwanda nese abakinnyi barimo ni bangahe b'abanyamahanga sintuze si Steve wakinaga muri Bugesera kapitani wa Bugesera nawe yavuye bamwambuye si Bigirimana Blaise wirukanwe muri Kiyovu yangiri kumushaka ica akavuga ati mumpe imbumbe ariko hari n'abakinnyi bajya mu makipe bakavuga bafite gahunda bavuga bati tugiye kwigaragaza muri ino kipe kugira ngo rega n'umukinnyi umuhaye make akavuga ati wowe ngiye kuguha platform yo kwigaragaza ariko se nawe yabikora tubive muri ibyo ngibyo abakinnyi bo mu Rwanda bumva ko platform wazayikura mu makipe akomeye aya polisi benshi ndana benshi turabitubiziranyeho genza umukinnyi wo muri Muhanga wo mwiruta ngiye Rayon Sports ni namamagara nzaza nino yes ndabaza baba shaka platform ntabwo batekereza ko mu Musanze yajyamo gakora ejo rero iyo ejo rero iyo Rayon Sports izamuhamagara niba muganza izamuhamagara ze bamukwite kuri bench atahe nta match nimwe akinye nicyo kibazo kibaho rero azajya hese nicyo kibazo nyumusanga ino iyo Rayon Sports ikurekuye none yakipe iravuga bati rekareka utangira kubandikira kubwira ngo president ngo none se ngo mu rugo ngo nagaruka utangira kubingira ubwo yakipe ikaba itegereje uwo apeli burekure kivuze ikavuga ati niyo turi kurwana cyangwa polisi sorry kugira ngo abakinnyi bacu izi mpano bafite zizagaragare ni uko wenda hazabaho kuvuga ngo twese tugiye gukora ikintu tuziranyeho tuvuge ngo wenda niba ari ikipe nka zino z'ikipe zina zo mu ntara zikoresha abakinnyi b'abanyarwanda bari kuri icyo giciro ariko bavuga ngo niba dufite abakinnyi 15 bafite imyaka wenda tuvuge munsi ya 23 bakavuga ngo tereka noneho dukore ku buryo tuzabashakira platform bavuga ngo ya makipe makuru azaze kubareba hano kuko niba nka Rayon Sports nubwo abantu bavuga ngo ya Rayon Sports ngo Shadate yakoze amakosa gufata nk'aya niba ukamutanga amarapeli kuri ziriya miliyoni ntabwo ari igihombo ari igihombo ni business ni kuko ayo makipe ni kuko na nubwo na Kenisi arimo aragurisha umukinnyi byibuze nzamukura amahirwe niba uri ikipe nka Muhanga wavuze uti ngiye kuzamura abakinnyi byibuze mu mwaka ngiye kujya mfata abakinnyi 15 bavuye mu cyiciro cya kabiri ariko mfite target ko byibuze 8 muri bo bagomba gusohoka saa 5 urabazana ukavuga ati gahunda dufite ni iyi ngiyi nabo bakaba babizi ukavuga ati tugiye kubaha make ariko mugiye guhabwa umwanya muri sezo ugomba gukina imikino byibuze uwakinnye mike agakina imikino 10 muri 30 iya mikino 10 ariko witeguye uvuga ngo iyi match ni ishaka iba ririyo turajyamo ukamubwira uti iyi match usabwe kwitanga kuri uru rwego target ni ukamubwiza abanyamana bakinnyi bikaba atari kuri iya match ya Rayon Sports ukamubwira uti match guhera kuri Mariye guhera kuri Gicumbi ukamubwira ati bakinnyi banjye kubita mbona impamvu kurupe yatwaye igikombe kuriya yazanaga uburyo gahita gishyiramo direct match gahita irangira ntazongera no kumugarura ndabona mukavuga ati twe dukoze ibi nizera ko amakipe mu Rwanda aramutse akoze icyo kintu tarazirahari ahubwo uragura umukinnyi ngo uzamukina mu kibuga ngo yahembwe ngo veni ngo ngo 10 ngo umutoza ariko ejo bundi bizimana niki abakinnyi abatoza benshi bari muri rejectinze yagiye muri giti cy'inyoni ameze nk'uri gushaka kubisezera ashaka kubivamo ajya muri Muhanga bari muri reyo umwaka umwe reyo undi apeli none se ukeka ko Rayon Sports niba yarungutse ziriya miliyoni kuri ya niki mujye usanga ikipe mu Rwanda iguze umukinnyi wa 6 million imwirukanye umwaka umwe urangiye kandi yose barayamuhaye nta kintu bungutsemo nta kintu nta gitego batsinda yuzuye ngo abafana bishime bazaje mu cyo business rero y'umupira umfatanyije no gutanga ibyishimo n'akaka yapfuye kandi uramutse ukoze ibyo bintu ukavuga uti ngiye mfite abakinnyi ba make ushobora gukoresha 20 million cyangwa 30 ukaba ufite ikipe nziza ihatana itazatsindwa 5 kandi ukaba uzi ko itazamanuka itazatsindwa 5 kuko buri amakipe akenshi amanurwa n'ubushobozi bw'amafaranga kuko amakipe fazari abaguruka yose aguruka amafaranga agihari iyo bageze muri retour nubwo amakipe atangira bati imwe igatangira ikavuga ngo ngo twe twarihaye ngo yahindutse ngo ubone umwanya wa 10 ikankwereke rero bajya bunguka yeye tubona ko umusozo kuko amasaha arimo ariruka ikintu mbona ngiye amakipe yagombye gukora ni ugukora proje z'igihe kirambye igihe kirambye gite n'umukinnyi akaza muri iyo kipe abizi igihe kirambye bizagenda gute
Apeli niba imaze kugera project aho isigaye ivuga iti byibuze umukinyi usohotse mu Rwanda mu buryo uje mu ikipe ya Apeli agomba kuba ari kuri ku rwego rwo kuba yakinira ikipe y'igihugu no hanze no uburayi cyangwa ku mugabane wenda wari wari wose cyangwa kujya muri Afurika no hirya akajya gukina mu bindi bihugu niba Rayon Sports ifite umukinyi byibuze ikavuga iti dufite umukinyi uve muri Rayon Sports ajya muri Apeli byibuze ikamugenemura no hanze namusanze nivuga iti dufite umukinnyi no munsi turi buzamure Apeli mu rwego rw'uko bushobozi bwa bushobozi nivuga iti dufite academy naho bazabana bafasha gukora yabije isagurana n'academy kawo bakire niyo kabagahembwa niyo kabagafite bije ¥300,000 ariko byibuze bakavuga bati dufite n'abashinzwe turimo turarera hariya mu myaka iri imbere tuzabona indezo cyane cyane ni ibintu bizazamura ikintu gukomera ku kipe rero niyo bashaka kwigiriranya n'iki bazigize imbarabukeye imbarubuye bazigize dukine se zirangire dusenye dutangire mbone bucya rero ntago bizashoboka muri kino gihugu muri no champion ntago zigira itera imbere amakipe cyakibaho gutyo ufite mbone bucya nkore kugira ngo no munsi nkore nkari igikombe rero nzongera nshaka ibindi ntakuvuga kuti mu myaka 5 zadufite baya niki 10 barimo barazenguruka muri East Africa baduheza amafaranga y'indizo dufasha academy tuzamura abandi bana ikipe ikomeza kumuzo gusa rero icyo kintu kirimo kirabura kandi ukabona ko nabatera nkunga barimo baraza gukorana n'umuntu ufite ikintu kigaragara ntabwo basoje yirigiririmba kuri Nezo biyo bavumva se Kenneth yari umusaza. Company runaka yitegasinya nawo amasezerano. Half time kayi tizigasinya nawo amasezerano bakaba bazarebe se bazarebe wenda abaterankunga bari kuri bana cyangwa kuri pull up ya gasoji. Ntabwo biriya bintu gasoji bikora kubera hari icyo ari izindi. Ni business. Rero bo ntabwo barimo barakora ibyo gushaka guhangana gusa mu kibuga ntibatekereza business. Nyine nicyo kibazo ni naho tuzanijya n'ikibazo gikomeye mu myaka nk'itanu uzasanga shampiyona uko yabaye muri 2010 kugeza 2020 nta mpinduka usanga kipe shyiza muri eshatu na kipe changinga polisi usanga za kipe ziracyari inkuru nyine ziracyari hejuru ariko nikeza ko kipe zizagenda zivuka zizagenda zitwereka gukosora muri ruhago hanyuma rero dusoza kuri ibi ngibi reka dufate imyanzuro sasa reka dufate imyanzuro kuri iyo ngingo twaganiriyeho ku bakinnyi by'umwihariko basinyishwa amasezerano afite amabije iri hejuru ikipe bakubishya amafaranga kandi uzi ko n'abusimbuye babambuye tujye ku makipe rero twumva ko twiyakora twe nka box to box cyangwa half time twe twumva kuko izo detaze nyinshi ziba zihari facts ziba zihari ntabwo dupfa kuvuga ibintu tutazi tuba tuganira ni kwa gatanu hanyuma rero amakipe rero ashaka hindura gahunda amakipe nahindure gahunda niba uzi kuri ikipe ukaba uzi ko utazahangana na Apeli ngo itsinde yo manda we yitwara igikombe ukaba ubizi kuri umuyobozi ubizi ko Apeli utayitsinda utayitwara igikombe wakoze udushya twawe tuzatuma ikipe itamanuka ikipe idatsindwa umurengera kandi ikunguka inafite imbaraga inafite ikimariye bataraza u Rwanda nibubake proje z'igihe kirambye z'igihe kirambye bavuge bati ikipe ifite academy cyangwa ifite uburyo ikora imiribaka branding yayo brand yayo hanyuma ni buri turafata umutoza tumuhe amasezerano ameze gutya ariko byibuze ahabwe igihe kirekire akora akazi ke atuje nayo yubaka amasezerano nawe abikore nk'uko ikorera iyo abikore nk'uko Mushiki ngiye kukubwira kuko kugira ngo umutoze kampani zitangira nyinshi uzaganira n'abantu benshi batangira kampani arakubwira ati mwe dutangirane twubake ikintu ukore dukore nk'abikora nubwo mu Rwanda usanga ari abesiko iyo bimaze guca amahita ariko nicyo kintu nshaka guhamo umukoro abayobozi b'amakipe babitangire bafate umutoza bamushyire ari nka jisite bamubwira bati jisite watoje muri polisi ujya muri Bugesera umutoza mukuru wino cya cyizere wagiriwe utwubakira ibintu bimeze gutya utwubakira ibintu mu myaka itatu tuguheza amafaranga ibihumbi 100 angahe makeya ntabwo ari umutoza wenda mukuru ariko ukora iki uramutse umuha afite a uramutse umuhaye nka miliyoni imwe cyangwa ibihumbi 800 ukamuha proje igihe kirimo ati ibintu turi gushyize mu maboko bije ntoya mvuze nawe ntinagiye no mu ibihumbi 800 umuhaye icyizere umuhaye niba utamuha icyizere umubwira ati twe tuguhaye ino proje kora akazi mu myaka itatu yakwemera ikintu gikomeye yagukorera ikintu kizima bazamwirahira mu myaka 10 yose iri imbere abanyarwanda tuzira ikintu cyo gushaka gukira no kujya kuri zirita direct utabanje gusitaragoringa nta rezilita ishayininga wabona utavunitse iki kintu kigiye neza hari umwana w'imyaka 15 rwabona ufite etage ntabwo bishoboka ntabwo biba imyaka 40-50 urategereza ibyiza ikaza ubwo tugahiga ukubaka ikintu kizima uwo mukoro tugomba kohereza abayobozi b'amakipe yacu kugira ngo byibuze ikipe zitere imbere tuyibare mu rusange twavuze proje z'igihe kirekire tuvuga
kugura abakinnyi bari ku rwego rw'ubushobozi bw'amakipe kandi bazatanga umusaruro bakanabona bazatanga umusaruro inyungu bakeneye ku murundi cyangwa ku mukongomani zaka kanya ushobora kuzazi kuva gatatu nyuma y'umwaka fata abana b'abanyarwanda bafite impano barahari bandagaye bashaka no kuvamo ubonaho inyungu mu myaka 5 iri imbere noneho ubona izo ndezo n'ibindi cyangwa n'andi mafaranga bitewe n'uburyo wabaza ikindi amakipe ari buryo yakora platform zo kwicuruza kwi branding bati turi ikipe ni dukora ibintu byo bizwi abantu bose yego ikindi ni byinshi ariko bitekereza ko ibindi biriko ikindi numva navuga ni uburyo amakipe ayobowe ikipe ngo ifite perezida ngo vice perezida wa mbere ngo vice perezida wa kabiri ngo umujyanama ngo umunyemuramaka bibazo bamaze kuba bangaye batanu kamuntu uziko n'umuvugizi umuvugizi na SG bose ugasanga n'abantu ngo bashobora kuvugira ikipe hari imyanya amakipe afite itari ngombwa bareba uburyo bakora ibintu bizima ngo perezida ngo vice perezida wa mbere ngo bikise ni urugendo rero bagira n'uburyo bubaka komite zabo bagira uburyo bazubaka bavuga ngo iyi komite ishinzwe ku branding ikipe bati dufashe timu y'abantu media dufite timu ya branding dufite timu ishinzwe marketing dufite timu ishinzwe ubuvugizi dufite timu ikora ibindi noneho buri imwe yose bazwereza irita wese iya ari proje ariko bikaba ari proje yigiye kirekire apana byo kuvuga ngo ngo bafana ngo mu minsi ibiri ngo kimwe mu bikombe bibiri ngo kimwe mu bikombe bibiri kino mu Rwanda ngo turagitwara kandi ufite deni rya miliyoni 30 ntubizi ko na Ferwafa izaguha license ngiye nk'ubu ngubu nzi ikipe ikomeye n'ubu nzi ikipe hano mu Rwanda izahura n'ikibazo niba ajya gutanga lisansi z'abakinnyi bamaze umuntu yarayireze aravuga ati jyewe sinshaka guserera nabo aravuga ati jyewe ibi na konti zabo muri ino minsi baraziburoka iyo kipe niza muzabyumva bizasakuza muri ino minsi urahanuye ndahanuye bashatse ngo umunyamategeko ngo bohe mu rwego rw'ejo rwandi ngo ashobora kuba afite ububasha bwo kuzaba ati konti ya Eric bayiburoke bakayiburoka ko abafite ububasha bwabyo hari ikipe nziza hano mu Rwanda n'ubwo iri kugura abakinnyi n'ubwo iri kugira gute bizayikomera konti bagiye kuziboroka lisansi muzabe muri Ferwafa kugira ngo abakinnyi bazabone lisansi bizaba induru izabanza yishyura ayo mafaranga none se ubwo bizagenda gute kandi ayo mafaranga sinzabona yako azava hese ahubwo gusa ni amahirwe n'imigisha ku makipe yacu turifuriza amahirwe n'imigisha mu mwaka utaha turabizi ko babaye hafi kuzafungura imyitozo dukeneye strictire y'amakipe yacu kuva mu makirebe kugeza ku Mavubi ikipe kabisa dukeneye ibintu bizima nyine uzi ko hari ibindi bihugu baba baziranyeho ngo ekipe nasiyonali yabo ngo bakavuga bati tubiziranyeho abakinnyi bagomba gukina bazadukinira ubu ngubu n'abari hejuru y'imyaka nini bakaba babizaho bati iyi sezo yakoresha bari munsi y'imyaka 23 ariko mu Rwanda bihinduka nyine biba ari nk'udushye bari breaking ntabwo dufite nyine ikintu abanyarwanda tuziranyeho kuko abanyarwanda turihangana pe turihangana imana duhe igihugu iduha n'abagabo bashobora kuyitekerereza ariko twebwe tuba tubikiniramo nyine nk'uko bakora umwana ushobora kumushyira nko mu nzu ugasanga yijuje ifu ku mutwe urumva ntabwo nyine turi kubyaza amahirwe dufite kugira ngo byibuze turebe ko twatera imbere ntabwo ntekereza ko imyaka 26 igihugu cyacu kimaze gutera imbere gutya kumva mu myaka yindi ine iri imbere ntitugire no mu gikombe cy'isi cya Afurika cyangwa tuna bumva bibabaje dutera imbere mu zindi sekitori zose igihugu isuku n'icya mbere imihanda ibijyanye n'ubukerarugendo bya Visit Rwanda ni isi ugasanga ni ibindi bindi nta ugasanga PSG iratwambaye Arsenal iratwambaye aho ugasanga ikipe y'igihugu ugasanga nta n'ahantu izwi nta n'umuntu yizwi nta n'umuntu yizwi ari umugabo wigeze kuza mu Rwanda bari baje mu bintu byo gukora ubushakashatsi abaza abanyamakuru aratubaza ati ariko munyereke jezi y'u Rwanda barayimwereka arayireba jezi yonyine yarayirebye atavuga ati nta gahunda mugira arebye jezi y'u Rwanda iriya y'Amavubi bakinisha ukuntu imeze urabona hano iriho urabona nk'iya Zambia ijambo Zambia rikugaragara si byo urabona n'abantu bari kubibona urabona hano handitse Zambia Football Association noneho y'u Rwanda handitseho Ferwafa n'idarapo na baro siko bimeze hano handitse ereye noneho aravuga ati se
ibibi Ferwafa izwi ati Ferwafa mwanditse hano mwa donc baroma mwahita mu bafana nagomba kwandika u Rwanda hano kuko nta muntu ukeneye kumenya Ferwafa nta n'umuntu yizi kwisi kuri rwego rw'isi nta muntu yizi nk'ikitanye nk'umukinyi wanyu cyangwa umuntu yambaye ari gutembera nk'izi urici nta muntu ushaka kumenya ko ari u Rwanda kandi ushaka ko ni iryo drapo kuri drapo ryacu buriya rigiye gusa n'irya Gabo hari n'ibihugu bifite drapo bijya gusa ati donc mwa mugomba gukora ikintu kizababura namwe kikabranding igihugu mbere yuko ibranding Ferwafa ati hano mwanditse uyu mwandika u Rwanda wendi mukavuga ati Rwanda FA ni ngo byakumvikana kurusha uko umuntu yashaka kwamamaza kuri jezi yanyu hariho Ferwafa ashaka gusa kuvuga ati wenda ni n'indi kampani bamamariza kuko wenda amasosiyasiyo ari ya football azwi ku isi ni make usanga hazwi FA ni yo mu Bwongereza FA yo mu Faransa Triple F za TFF Faransa zitangiye kuzamuka kubera ko ni bari kalifiya buri gihe ariko aravuga ati umwenda wanyu buryo ukoze bigaragaza nyine ko nta projet pilote mufite rusange ni kugira turacyafite ibintu byinshi byo gukosora utanga umusanzu tuganira kuri izi ngingo zitandukanye twizera ko tuzakomeza kugira tubagezaho box to box zibaha ubundi butumwa cyangwa izindi manuro cyangwa ibindi bitekerezo nyine bidufasha nyine twe tuba twababwiye ko tubyumva nuko tubibona muri sector ya sport tukanatanga noneho n'imyanzuro y'uko tubona byagenda ubwo wowe wifatiramo ibigukwiye cyangwa bireba hanyuma ukavuga uti ushobora gukora gutya na gutya na gutya nizera ko nk'umuyobozi w'ikipe yakubwiye ikiganiro ntabwo yabura ikintu akura ngenda mbyizeye hano ubwo yanatunenga aho tuba twavuze nawe mutubabare uramutse ubona wenda hari aho watwunganira jya muri comment waduha igitekerezo muri comment ushobora no kuba umuyobozi w'ikipe tubwire uti ngiye muzansure mbereke noneho uburyo ikipe yacu ikora n'abandi byafasha n'abandi bakabyigiraho ni ukunganirana sada mureka tumushimire aha twatwicaye ni kuri Shiba Hotel ni Shiba Hotel rero ni muri ari mu Kiyovu ushobora kuza hari ibintu byose amasare bawakoramo sare inama ibintu by'ubukwe wakora birthday ushobora no kuhaganirira n'umukinyerega n'umukinyi mukaganira ukasinya ukazana izo bana zawe ugashyiraho bakakumwakira nta kibazo wanaharuhukira nk'ibaruhukira igihe cyose uvuye hanze uva uri mu Rwanda ushaka gutembera na mwiza ubundi kuyireba imbere yanjye hari mazu yo kubamo ni hoteli iri ku muhanda neza donc ka karongo k'umuhanda ka kaburimbo baragabana neza reka tubifuriza ibihe byiza kandi mwese tubashimire mwa mwakurikiye half time abasura website bakomeze bajyeho rwose mukomeze musure urubuga rwa half time akadomo rwa mukomeze kandi munakore subscribe kuri YouTube channel njyewe nitwa Niyonkuru Eric nanjye ni Mihigo Saddam nk'ibisanzwe ibihe byiza sawa.